Ikiganiro RTV Mag twerekeje Samuduha mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro, aho turi kumwe n'igihanganye mu kino gusiganwa ku maguru athletisme bwana DC Dieudonné. Nitwa DC Dieudonné, aba naravukiye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Ntyazo. Nyuma yo kubura ababyeyi n'abavandimwe be bose muri 1994 ubwo yigaga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye, DC yerekeje mu ngabo z'igihugu ariko agakora ako kazi ari n'umunyeshuri. DC yasanze ko niyegera bagenzi be bizamurinda kwigunga ashaka umukino akina. Benshi mu rubyiruko bikundiraga umupira w'amaguru, nawe yifuzaga kwikinira ruhago, ariko amaherezo inzira y'ubuzima bwe imuganisha mu gusiganwa ku maguru athletisme. Mbere no kwirukanka ntabwo nari nzi ibyo ari byo, sinari nzi n'icyo bivuga, nari nzi gukina football. Aho navukiye iyo ugezeho ukavuga ati ndirukanka, birabatangaza cyane ko banzi muri football niyo naburaga ikipe ntiyajyaga mu kibuga. Mu by'ukuri intego njye nari mfite kwari ukwiga, ntabwo numvaga ko nzaba umukinnyi w'igihangange nk'uko byaje kumera. Amaze kuvumbura ko afite impano atarazi imbere, DC yayikoresheje mu bigo bitandukanye by'amashuri yisumbuye yanyuzemo, maze mu mwaka w'2000 yerekeza muri Kaminuza y'u Rwanda abikesha ubuhanga yari amaze kugira muri uwo mukino, nyuma akomereza mu yahoze yitwa KIST. Muri 2003 nibwo yamenyekanye ku ruhando mpuzamahanga, maze atangira ryo gukora izina mu gusiganwa kilometero 21 izwi nka half marathon mu rurimi rw'Icyongereza. Haba imikino ya gisirikare yabereye i Bordeaux mu gihugu cy'u Faransa, ni uriya mudari uri hariya. Iyo mikino niyo yafunguye kariyeri yanjye, nayigiyemo ariko numvaga ko ngiye guhagara igisirikare ndirukanka nitwara neza mba uwa mbere. Mbaye uwa mbere rero nari nsize abakinnyi benshi cyane bakomeye, ariko njye ntabwo nari nzi yuko bakomeye. Icyo gihe nari ntaratangira gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga nk'ubwo dukoresha ubu ngubu, ariko mu by'ukuri hari amaretere mpamya ko yaje ari menshi y'abamanajeri, y'abantu bashinzwe ibya siporo interinasiyonari bambaririza bananshaka. Muri abo bamushakaga cyane, DC yaje guhuza n'umwongereza witwa Luke Smith, anamuhuza na sosiyete ya Nike, yamuhaga imyenda nawe akayamamaza. Nyuma aza gusinyana amasezerano na Puma, yamuhaga imyenda n'umushahara uhoraho. Ibyo bimufasha gukora imyitozo ihambaye, maze kuva muri 2007 nawe atangira kwesa amahanga. Aho najyaga gukina hose naratsindaga, ntangira gutsinda ama grand meeting, ama competition akomeye cyane, noneho nawe ni voie nationale ndamenyekana. Ntangira gukora ama records, ntangira gusiga abakinnyi b'ibyamamare bari bakomeye icyo gihe bakajya barangiza bari inyuma yanjye. Nanjye aho ndi nkavuga nti se ibi bintu biri kumbaho ni ibiki, nkumva yuko aharatari jyewe. Nyuma yabwo DC yegukanye isiganwa rya New Delhi mu Buhinde, akurikizaho kwegukana isiganwa rya Lagos muri Nigeria, aho yavanye akayabo k'$50,000 by'amadolari y'Amerika, binatuma sosiyete ya Adidas imwifuza ndetse nawe arayemerera, basinyana amasezerano y'imyaka 3 ayamamaza nayimuhemba neza. Nubwo yazengurutse amahanga akaba amaze kugera mu bihugu 80 by'isi, akambikwa imidari igeretseho n'amafaranga, igihembo DC yibuka cyamushimishije kurusha ibindi yakibonye atararenga imipaka y'u Rwanda. Igihembo cya mbere cyanshimishije cya mbere hari muri 1998 ntsinze amarushanwa ya interscolaire bampemba dictionnaire. Iyo dictionnaire ndacyayifite, ntabwo nayizanye hano, ariko nicyo gihembo cya mbere cyanshimishije. DC uzuzuza imyaka 35 tariki 24 Ugushyingo uyu mwaka, ashimishwa n'uko u Rwanda ruri mu bihugu bine bya mbere ku isi mu kugira abakinnyi banyaruka muri half marathon. Ayo mateka akaba yarayanditse ubwo yasiganwaga muri shampiyona y'isi yabereye Udine mu Butaliyani muri 2007. Rekodi z'isi kuri semi marato ni Kenya niyibanza, agakurikiraho Ethiopia, Eritrea, hakaza u Rwanda. Ubwo nuvuga DC Dieudonné, nuvuga ngo kuva isi yaremwa kuri semi marato ibihugu bindi biri imbere y'u Rwanda ni bitatu byonyine. Mu myaka isaga 10 amaze asiganwa ku maguru nk'uwabigize umwuga, DC yateye imbere cyane mu bukungu, yubaka inzu yamutwaye miliyoni 42 ndetse akaba afite n'indi mitungo atifuje gutangaza. Ngira ngo urayibona aha ngaha ni iwanjye, ariko mbere yuko ngira iwanjye mfite nakubwe nti
ibibazo nari mfite byatumye nishakamo ibisubizo n'ibyo byatumye njya muri sport ntangira kwirukanka narakodeshaga mu Nyakabanda I Kigali amwe n'umuntu w'inshuti yanjye twishyuraga inzu ¥19,000 turi babiri ubwo umwe yatangaga ¥9,500 ariko kuba mbajije kuba nda ahantu nk'aha ngaha numva rwose nishimiye umwuga wanjye nakoze BC upima ¥54,000 yari mu gihe cy'amarushanwa arubatse afite umugore n'umwana umwe w'umukobwa baba muri Amerika n'umufana ukomeye w'ikipe ya Arsenal akaba akunda cyane icyayi nkunda ikintu bita kwicarana n'abantu nk'inkwera icyayi ndabikunda cyane hanyuma se ndabikina icyo kunywa hanyuma akantu ko kurya se nkunda kurya iki ari ikintu bita supageti carbonara nicyo kintu nkunda cyane hanyuma tugera hangaha mu nzu uriya twagiye twitegereza arahanabonye hano nabonye hano igikoresho cy'icyuma sinzi nimo byo gerageza ubundi tukubuze nk'umukinnyi ariko hari nge nione gitari hano iyi gitari gitari imba bigenda bite disi kenshi na kenshi ntago ndirimba aho kubera kuba kenshi na kenshi mba ndigenye mu bintu byinshi cyane nkora muri wo murimo wa sport nkora kumva imije kibiramfasha nkunda imiziki ariko rero na kenshi hari igihe nanjye mvuga ntireka ngerageze numve gitari ntago ariyo naguze niyo nahawe na mubyara wanjye w'inshuti yanjye kwa ko rimwe na rimwe twajyaga twicaka ngo ati gicuranga tubimara irungu akayimpa rero ntumbwire ngo ncurange ariko rero rimwe na rimwe ndacuranga ariko nicuragira nyine ntacuragira abantu ku rubyiruko rufite impano mu mikino itandukanye disabasaba kumva inama za bakuru babo niba bashaka kuzagera kure bisaba ibintu byinshi ariko nziko byose babyujuje ariko ikintu kimwe babura ni ugukoresha imbaraga zo mu mutwe kwihangana kandi bakagerageza gutega amatwi bakuru babo gena gerageje gutega amatwi kenshi Matias nta uri kura ngerageza gutega amatwi abatoza bose banyuze mu maso yanjye ni benshi ariko akamwe witwa rwa Uhino sa kenshi na kenshi yangiraga inama nyinshi cyane kuko niwe wantuje igihe kirekire buri mu sportif wese ikintu namusaba siporo iravuna ariko siporo irishyura irapea ni uburyo buhemba cyane kurenza ibindi kuva yatangira gusiganwa ku maguru kugeza ubu disi amaze kwitabira amarushanwa arenga 200 akaba yaratsinze marenga 120 mu mikino ikomeye yitabiriye kugeza ubu harimo imikino olympique shampiyona y'isi imikino nyafurika imikino ihuza ibihugu bikoresha igifaransa ndetse n'ihuza ibikoresha icyongereza n'iyindi na n'ubu Didier Donat aracyakina gusa arateganya kubihagarika vuba ariko itariki ntarayishyira ahagaragara